ibihe byiza wowe ukurikiye voce tv rwanda nk'uko mubizi hano kuri voce tv rwanda tuhora tubara amakuru yagiye agezweho ari kuvugwa mu bice bitandukanye by'iki gihugu cy'u rwanda hanze y'u rwanda ibihugu bigikikije ndetse i burayi muri amerika n'ahandi henshi cyane hagiye hatandukanye muri aka kanya rero ni inkuru zigiye zitandukanye harimo inkuru y'amayobera rwose inkuru wavuga ko yatangaje benshi yahuruje n'abaturage benshi aho umukobwa yasanzwe mu idirishya ry'umuyobozi w'umudugudu cyangwa se uwo bakunze kwita umudugudu yapfuye cyangwa se yitabye imana abitungura benshi aho benshi bari kuvuga ko ngo umukobwa yihuriye kubera ko uwo muhungu wa mudugudu yanze ngo kubaryamana ni inkuru wakumva ko rwose ukumva ko idashobotse kandi itanumvikana ariko mu by'ukuri turagenda tuyivugaho gake gake mu zindi nkuru tubafitiye harimo inkuru y'uko abaturage b'i rubavu bahiye ubwoba bitewe n'uko umusirikare wa kongo ari kumwe n'abandi yarashe mu rwanda Mbese bigatera ubwoba abaturage benshi benshi bakaba batangiye guhunga abanyekongo benshi bari bari bariyoza rubavu bagatangira gusubira iwabigoma ni inkuru turi bugende tugarukaho ibyakurikiye nyuma y'uko yarashe mu rwanda agacyurwa n'abasirikare bene wabo tubafite n'andi makuru menshi agiye atandukanye icyo usabwa we ni ugukora sabusikurayibu ofu kose turahera ku nkuru y'uwo mukobwa wiyahuye kubera ko yanzwe n'uwo musore ni inkuru uvuga ko rwose wavuga ko ari iy'amayobera rwose ikomeje gutangaza benshi kandi inababaje aho rwose umukobwa ucuruza amakara yasanzwe mu idirishya ryo kwa mudugudu yitabye imana nyuma y'uko umuhungu wa mudugudu amwimye urukundo rwo mu buriri ngaho rero ni inkuru inkuriraramba ivuga ko kuwa wa makumyabiri n'umunani kane na makumyabiri na makumyabiri na kane mu karere ka bugesera ho mu murenge wa mwobwo Kagari ka rugenge mu mudugudu umwe muri aka kagari habonetse umurambo w'umukobwa wari umanitse ku idirishya ryo kwa mudugudu bikekwa ko yishwe n’abagezi ba nabi biti niti vi duce ivuga ko abaturage bumvise uyu mukobwa mbere y'uko apfa yigamba ko nibatareka umuhungu wa mudugudu ngo amurongore ntabwo rwose biza kuba byiza nyuma nibwo baje kumusanga yapfiriye mu rugo arwo kwa mudugudu umwe yagize ati mbere yuko tumubona yapfuye kare yigambaga avuga ko aha ntadakorana imibonano mpuzabitsina n'umuhungu wa mudugudu ari bwiyambure ubuzima gusa nubwo yari yigambye ko ashobora kuza kwiyambura ubuzima nibatamuha umuhungu wa mudugudu ariko birakekwa ko ashobora kuba ayishwe n'abandi bagizi ba nabi ubundi bakamuzana aho kwa mudugudu kugira ngo abagereke icyaha kuri uwo muhungu wa mudugudu yakomeje agira ati ariko turakeka ko ari abamwishe ahubwo bakaza kumanika muri iryo dirishya ryo kwa mudugudu kugira ngo bagereke icyaha ku bwicanyi icyaha cy’ubwicanyi kuri uwo musore nyakwigendera yari asanzwe acuruza amakara muri karitsiye ndetse amakuru avugwa nuko uyu yajyaga yicuruza iperereza ryahise ritangira ngo hamenyekane ikihishe inyuma y'uru rupfu ibintu byo kwiyahura bitewe n'urukundo ni bimwe bintu bikunze gutuma rwose aba gukorwa cyangwa se abasore biyahura ni bimwe mu bintu byakunze kugaragara cyane ndetse no mu rwanda ni ibintu bikunze kubaho rwose gusa kwiyambura ubuzima kw’abantu bitewe n'urukundo ntibikunze kuvugwaho rumwe n'abantu bitandukanye bamwe bavuga ko kwiyahura biturutse ku rukundo ari igikorwa kigahitse cyane kuko igihe kiriho uba washaka ukabona undi mukunzi gusa hari n'abavuga ko biba bigoye kubuzwa uwo wakundaga ngaho rero indi nkuru tubafitiye naho umwana wabaga mu rugo rw'umuyobozi w'ibitaro bya gisagara yapfuye yishwe ni nk'umwurirambo ivuga ko umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha ari buyemeje umwana witwa ganza rayani wabaga mu rugo rw'umuyobozi w'ibitaro bya gisagara yapfuye yishwe mu kiganiro dr murangira bcli yahaye umunyamakuru w'umuryango dr dukesha wadukesha inkuru yemeje ko ibimenyetso bya gihanga abigaragaza ko umwana yapfuye yishwe Dr B murangira tsiri yatangaje ko raporo yavuye muri Laboratoire y'u rwanda ibimenyetso bya gihanga bikoreshwa mu butabera rwanda forensiki insitututi rfi igaragaza ko ganza rayani y'imyaka umunani yapfuye yishwe iteriki ya makumyabiri na gatandatu kanama umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane nibwo nyakwigenderaganza yashyinguwe mu irimbi rya rusororu urupfu rw'uyu mwana rwamenyekanye tariki ya cumi n'umunani z'ukwa munani bibiri na makumyabiri na kane aguye mu rugo nyina yashatsemo mu murenge wa kigali ahazwi nka naruveje aho yabazanye kuba nyuma yo guhagarika ku bana na se ubyaraganza na mukuru we mu kigero cy'imyaka cumi n'ibiri icyo gihe umugabo we wa nyina dr pascal ngiro nsanga wari umuyobozi w'ibitaro bya gisagara yahise atabwa muri yombi ngo hakoreshwe iperereza umuvugizi wa rib avuga ko dosiye ya dr ngiro nsanga pascal imyaka mirongo itatu n'umunani yoherejwe mu bushinjacyaha tariki ya makumyabiri na gatatu kanama bibiri na makumyabiri na kane akekwaho kugira uruhare mu rupfu rwaganza ngaho rero urumva ko rwose bibabaje cyane perezida kagame akaba n'umugabo w'ikiringa w'ingabo z'u rwanda yirukanye abasirikare bakuru barimo jenerari majoru marite nzaramba koroneli doar etieni w'imana n'abandi ba ofisiye a cumi n'icyenda abakuru ndetse n'abato general majeole marite nzaramba yavutse mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na karindwi mu gace akampigiye muri uganda aho umuryango we wari warahungiye yigeze kuba umuyobozi w'ikigo cy'ishuri rya gisirikare cya nasho koroneli dr etiene w'imana we yari asanzwe ari umuganga ndetse yamaze igihe kinini avura mu bitaro bya gisirikare bya kanombe muri bibiri na makumyabiri yari yagizwe umuyobozi w'ishami rishinzwe a serivisi zo gucisha abantu mu cyuma amu bitaro bya gisirikare i kanombe itangazo ryashyizwe hanze n'igisirikare cy'u rwanda mu rukerera ryo kuri uyu wa gatanu rivuga ko umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u rwanda perezida paul kagame yatanze kandi uburenganzira bwo kwirukana no gusesa amasezerano y'abandi basirikare ijana mirongo bafite amapeti agiye atandukanye ntabwo higeze hatangazwa impamvu aba basirikare bakuru birukanwe gusa amategeko ya rdf agena ko umuntu wese ukora ibikorwa bitesha agaciro umwuga wa gisirikare birimo ubusinzi bukabije cyangwa se ibitesha ibiteshagaciro bwa gisirikare ariko byatuma akurikiranwa mu nkiko za gisirikare nko gukoresha ibiyobyabwenge hujura ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye icyo gihe yakirukanwa ni mpamvu zituma umusirikare yirukanwa mu gisirikare harimo amakosa akomeye ajyanye no kuba atuba atarubahirije indangagaciro za gisirikare harimo nko kutarangwa n'indangagaciro ziranga ingabo z'u rwanda zirimo kuba umuntu agomba kubaha inzego za gisirikare umusirikare kandi wagaragaweho wagaraga ruswa cyangwa amacakubiri amatiku kurema uduce n'ibindi nawe abashobora akwirukanwa gusesa amasezerano mu gisirikare bibaho iyo umukoresha abonye ko nta mpamvu yakomeza kuyubahiriza cyane cyane biturutse ku myitwarire igiye idakwitse n'inkuru ivuga ko ku bushotoranyi bwongeye aho umusirikare wa rdc yagabye igitero ku rwanda cyatumye bamwe mu baturage bashya ubwoba bwinshi cyane mu karere ka rubavu aho u rwanda rugabanira na repubulika iharanira demokarasi ya kongo kuri peti bariyeri ihumvikanye amasako menshi cyane rw’amasasu menshi kuri uyu wa kane tariki ya makumyabiri n'icyenda kanama umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane ahagana mu masaha ya saa sita z'amanywa nibwo umusirikare wawe wa repubulika iharanira demokarasi ya kongo yahagaze aho ibihugu byombi bigabanira ubundi arasarufaya rwinshi cyane rw'amasasu mu rwanda ku bw'amahirwe aya masasu nta muntu yakomerekeje cyangwa ngo ayice ndetse n'abantu benshi ndetse n'abantu benshi nago bari bari muri ako gace ahubwo ibintu byinshi nibyo byangiritse uretse birahure by'inzu umuturage byamenaguritse nibyo bintu bavuga ko aribyo byabashije kwangirika bamwe mu baturage bavuze ko batangiye kugira ubwoba bitewe n'ayo masaso ndetse bamwe batangiye gutinya kujya igoma umuturage uturiye ahantu yagize ati yaje arasa amasaso menshi yafashe inzu aduturanye ibirahure byo ku madirishya byose byose arabi rasa byose biramenagurika ubu ku mupaka abaturage bo mu rwanda batangiye gutinya ku gigoma ndabona n'abanyekongo nabo barimo bataha bava mu rwanda bajya I Goma abashinzwe umutekano w'u rwanda bahise batangira gukurikirana iby'iki kibazo mu gihe uwo musirikare kandi warashwe we yahise warashe uyu musirikare warashe we yahise ajyanwa na bagenzi be nk'uko kinyamakuru umuryango dukeshi inkuru kigenda kibitangaza ibi byo kurasa ku rwanda si ubwa mbere kandi bibaye kuko ahagana mu masaha saba n'iminota icumi z'ijoro byo kuwa cumi na gatanu umunani na makumyabiri na kane abasirikare batatu ba repubulika iharanira demokarasi ya kongo efe aridese binjiye ku butaka bw'u rwanda bafite imbunda zabo bafatwa n'ingabo bafatwa n'ingabo z'u rwanda umwe ashatse kurwana araraswa ahita apfa ngaho rero na hanze y'u rwanda naho ho israel yiciye abaturage ba palestine cumi n'umunani muri west bank n'inkuru ikomeje kuvugisha benshi cyane aho mu nkuru irambuye abarenga cumi n'umunani aribo bamaze kwicirwa mu bitero simusiga byagabwe na israel mu majyaruguru ya west bank cyane cyane mu nkambi ziri muri icyo gice kuwa makumyabiri n'umunani i kanomabiri na makumyabiri na kane ni bwo igisirikare cya israel idf cyatangije ibitero karundura ku nkambi za west bank zirimo iya jene turukaremu n'iya fari iri hafi y'igice cya tubazi idf yagabye ibyo bitero kuri izo nkambi icyarimwe ndetse ubwoba n'imitima ihagaze ihagaze cyane byari byose mu baturage ni ibitero bikomeye byagabwe muri ibyo bice mu myaka makumyabiri ishize idf ikagaragaza ko ishaka kurimbura ibyihebe byakunze kubangamira ingabo zayo biri muri izo nkambi umunani nibumunani uh, niabo mu nkambi ya jenin batandatu bo bari muri turakarem bane bari mu nkambi ya tubasi mu gihe abandi benshi abakomeretse bivugwa ko abaturage ba palestine makumyabiri batawe muri yombi n'ingabo za israheli nk'uko byatangajwe n'ibigo bishinzwe imfungwa n'abagororwa muri palestine mu nkambi ya nuru shampuzi y'igisirikare cya israel cyatangaje ko kuri uyu wa makumyabiri n'icyenda na makumyabiri na kane kishe abarwanyi batanu ba palestine bari bihishe muri uyu musigiti barimo umuyobozi w'itsinda ry'ingabo rya turukare mu witwa muhammedi jaberi wari uzwi nka Shuja idf yatangaje ko impamvu yishewe umunyaperezidine ari uko yagize uruhare mu rupfu rw'umunyayisrael wishwe arasiwe ikakariya muri nyakanga bibiri na makumyabiri na kane mu ijoro ryo kuri uyu wa makumyabiri n'icyenda kane amabuye na makumyabiri na kane idf bibiri na makumyabiri na kane idf yabyaguriye ibyo bitero mu bice bya betelehemu y'amajyepfo mu nkambi ya arobo amajyaruguru ya heburo ku gice gihana imbibi na beterehemu ho mu majyaruguru ashyira uburengerazuba bwa ramarani igice kiri mu majyaruguru ya y'eruzaremu minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa israel israel yavuze ko bisaba ko abo baturage bimurirwa ariko ariko ibyo byihebe byihishe muri turukare mu bikaba byarakomeje kugerwaho impaka na benshi aha ngaha bikaba ibitero byari byasabwe ko byarimburwa umunyamabanga mukuru wa Roni generale antonio guterese yasabye ko ibitero israel yagabye kuri west bank bihita bihagarikwa mu kwirinda ingaruka ziyongera ibyo bitero byateza west bank ni agace gakunze kubyigaho impaka cyane aho israel na palestine ku ruhande rwagaragaza ko ko ari agace karwo ariko kugeza uyu munsi nta ruhande ruragahabwa icyo gice byemewe n'amategeko ngaho rero